Ikintu nacyo gikomeza urukundo hagati y'abashakanye, tuvuge nk'igihe mugiye kuryama, murafatana mu biganza, mugasengana, mugasenga Imana hamwe, mwarangiza undi yajya kuryama agasezera undi akavuga ati ijoro ryiza mugore wanjye, ijoro ryiza mugabo wanjye, mukaryama. Mu gihe mwarangije gusenga, imitima yanyu nayo biri hamwe, urukundo rwanyu ruguma ruri hamwe narwo, ya ku buryo umwana satani nawo ntagashobora kubona aho yinjirira. Hanyuma n'ikindi kintu, guhana impano hagati yanyu. Guhana impano hagati yanyu ni ikintu gikomeye cyane, ni ikintu gifite akamaro cyane gikomeye mu rugo rwanyu. Tuvuge madamu wawe yagize isabukuru, urashobora kuba wamuhereza kado, biterwa n'ibyo uzi ko akunda. Abantu batukunda ibintu bitandukanye, arashobora kuba akunda indabyo, ko wamushakira indabyo kuko niwe nawe wamuta. Amakuru yanyu, ni Chantal nanone je kubaganiriza hano kuri YouTube channel, nkuko musanzwe bumenyereye ni Chantal Hakiza kuri YouTube channel hano. Ubwo niba ari bwo bwa mbere uje kureba YouTube channel yanjye, cya mbere ugomba kubanza gukora, kora subscribe, nurangiza ukore like, commente na share ku nshuti zawe, usangize abandi ibyo wize hano n'abandi nabo bige bigire icyo bibunguramo. Ubundi icyo dukora hano murabizi neza, kubasanzwe bamenyereye YouTube channel yanjye, ni ibintu by'ingo, twiga ibintu by'ingo cyane, iby'umuryango muri rusange, uko umuryango ugomba kuba wishimye, umuryango kugira ngo wishime bihera kuri mama na papa, nibyo twiga hano cyane. Ubwo rero nukora share, urabusangije abandi inyigisho zishobora kuba zakubaka urugo rwabo, zakubaka umuryango wabo, nukuri urabukoze igikorwa gikomeye cyane. Ubwo rero noneho uyu munsi nkabangarutse kugira ngo tuganire, hari hashize iminsi tutaganira, nizere ko mumeze neza mwebwe n'imiryango yanyu, mwagize noheli nziza, noheli nizere ko Yesu Kristo yavukiye mu mitima yanyu nkuko natwe yavukiye mu mitima yacu. Ariko kandi mbifuriza n'uyu mwaka tugiye kurangiza, ni ukuri muzagire umwaka mushya muhire. Ndumva iki kiganiro cyo cya nyuma dukoze muri uyu mwaka, ibindi tuzabikora mu mwaka uza, kandi mbizera ko neza tuzawinjiramo neza, nubwo byatugoye muri iki kino gihe. Uyu mwaka byagenze ntago byigeze bigenda neza habe na gatoya, ariko ni ukuri Imana yabanye natwe, tugomba kwishimira. Ni ukuri ndumva mfite amashimwe menshi cyane muri uyu mwaka, arimo byinshi twakoze ibiganiro byinshi cyane, ari nabwo natangiye ibiganiro by'ingo, kandi bikaba biri gufasha benshi, nkaba mbona benshi baranyandikira, barampamagara, bakambwira ko bafashwa n'ibiganiro byanjye. Ni ukuri ndashima Imana kubw'ibyo ngibyo. Ni impano ikomeye cyane Imana yampaye, kugira ngo nanjye irantuma kugira ngo nze tuganire, tubiganireho, turebe ko twakubaka ingo. Mu by'ukuri hari ingo nyinshi ziri gusenyuka, hari ingo nyinshi zifite ibibazo, ariko kubataragira ibibazo mu rugo, reka tugerageze uko dushoboye kose tuzubake ingo uko dushoboye kose. Ubwo rero uyu munsi nkaba naje kubaganiriza ku kintu abantu bari bamaze iminsi bambaza ati barashaka ko tukiganiraho. Baba ari kumbaza ni gute ese Chantal, ni gute umuntu ashobora kugumana urukundo hagati y'umugabo we cyangwa hagati y'umugore we, kandi bamaranye igihe, baramaze kubyara abana, bafite abana mu rugo, bagize gute. Benshi bakunda kumbwira ko bambona urugero rwiza kubyerekeranye n'urukundo, siritu abanzi n'abatanzi barandeba bakabimbwira ku mafoto, siritu ku masifoto, ku bakurikira social media zanjye. Abantu n'umuntu ashobora kuba yakureba no kwifoto umuntu ashobora kuba yakureba akavuga ati kamaya muri ya muntu afite urukundo hagati y'umugabo we, hagati ya we n'umugabo we. So nibaza ko abatanzi bariho ahantu bakunda kubirebera cyane, noneho bakaba ari ikintu bambajije, barambaza ati se ni ikihe kintu ashobora kuba wadusangiza kugira ngo natwe tugire urugo rwiza nk'urwawe, urugo rufite urukundo nk'urwawe. Murabizi ko ibyo nzi byose ngomba kubibasangiza, nicyo cyanzanye hano, ngomba kubibasangiza nk'abasangiza ibyiza mfite mu rugo rwanjye, namwe mukabigira mu rugo rwanyu. Ya baravuga ngo mu Kinyarwanda baravuga ngo
urugo rwiza ni ijuru rituma ibyo ni ukuri ndabibabwiza ukuri urugo yari rwiza ni ijuru rito pe ni ijuru rito kubera ko ukora no munezero ubona uwo mubana yari guseka iyo muri kuganira ibineza neza afite ukumva biragushimishije kuburyo nabana banyu bibabonamo ya ubwo rero kuri icyo kintu baba bari kukimbaza ese ni gute umuntu ashobora kuba yakomeza urukundo hagati yanyu ko mwashakanye umugore n'umugabo kandi mufite izindi nshingano mwarimariye mumaze imyaka ingahe mumaze imyaka 10 mu rugo cyangwa imyaka 6 mufite abana mugomba kwitaho mufite izindi nshingano zitandukanye ariko urukundo mukarumentena mumbabare cyane ubwo navanze indimi ariko noneho ugo rukundo mukarugumana rwose rukaguma mu rugo rwanyu rwa rukundo mwahuye bwa mbere mufite ugo rukundo rukagumaho ntirwigere ruvaho ntazagira ikintu kimwe kigomba kuruvanaho icyo kintu rero akaba ariko niko twubatse buryo ngiye n'umugabo wanjye urukundo nicyo kintu dushyira imbere cyane dushyira urukundo imbere cyane kurusha ibindi byose kubera ko tudakundana nta kimwe dushobora kuba twageraho nabo bana ntabwo twashobora kubarera neza nako kazi ntabwo twashobora kugakora neza ariko dukundana nicyo kintu cya mbere twumvishe ko dukundana dushobora kugera ku gicyacyo cyose turashobora kuba twagira akazi keza turashobora kuba twagera ku kintu twifuza hagati mu gihe hagati yacu dukundana ubwo rero ikintu cya mbere murabizi neza ikintu nkunda kubabwira bwa mbere ikintu cya mbere ubundi muri mariage kugira ngo mariage ikomere no kugira ngo urukundo nago rukomere hagati yanyu ni ugusengerana mu gihe uri gusenga Imana biterwa nuko wewe wifuza ko urukundo rugomba kuba rumeze wowe n'umutware wawe cyangwa wowe n'umudamu wawe uko wumva ushaka kuba umudamu wawe yagufata cyangwa umugabo wawe yagufata ariko njyewe n'umutware wanjye iyo dusenze buri gihe turasengerana aransengera nanjye nkamusengera tugasengera urukundo rwacu rugakomera urukundo rwacu ntirihagira urusenya tukomeze tugire rwa rukundo twahuraga bwa cyagiye bwa mbere uko twatrendanaga amagambo meza twabwiranaga wenda n'ubu ni kubera ko ubu ngubu tuba dufite abana dufite n'izindi nshingano ariko ntago bigomba kutubuza gukundana burya gukundana ni ikintu cy'umwimerere kiri mu muntu nibwira ko umuntu uwo wese afite urukundo udafite urukundo ni kubera ko yarakomeretse yagize ibibazo bindi n'iki byose icyo nacyo ugisengeye nacyo cyavaho ya ubwo rero noneho icyo ngicyo ni ugusengerana muri uko gusengerana ugasengera urugo rwawe ukavuga ati Imana mu ijuru uzinde urugo rwanjye ukomeze kunkomereza urukundo hagati yanjye n'umugabo wanjye hagati yanjye n'umugore wanjye ntazagira umuntu ashobora kuba yaza ngadurombanya urukundo rwacu ubundi urugo rwanyu mukaruhereza Imana n'urukundo rwanyu mukaruhereza Imana ibyo byose birashoboka hanyuma n'ikindi kintu Imana yaduhaye ubwenge kugira ngo tubukoreshe mu by'ukuri tuzasenga Imana ariko Imana ntago ari izaza gukora hagati yacu ni ukuvuga ko Imana izadukoresha hagati yacu kugira ngo dushimishanye ikindi kintu gikomeye cyane muri couple mu gihe hagati y'umugore n'umugabo ikintu cyo gufashanya mu rugo ni ukuvuga ko umugabo nagira gutya akabona madamu wenda ari mu gikoni cyangwa ari gukora bino bintu akabona abana bakeneye yuko hari ugomba kwicarana nabo akabafasha gukora devoiri cyangwa hari ikindi kintu bagomba gukora cyangwa mu gikoni hari amasahani muri ntuze agomba koga muri sink agashobora akavuga ati reka mfashe madamu wanjye noneho tubirangize vuba arangize guteka nanjye ndangije ibingibi noneho twicara kuri table biraryoha cyane iyo mufashanya hagati mu rugo umwe adashobora kuba yakwicara hariya ngo ariko ndavunike kubera ko no muri cyagiye murarangiza uko muri babiri mwese iyo mwafatanyije murarangiza noneho mukagera cyagiye cyo kwicara hamwe mukaganira mukagira igihe cyo kwicara mwese mukicara kuri table imwe mukarya n'umuryango wanyu mwamara kurya noneho mukagenda mukicara muri salon mukareba nka movie mukareba cyangwa n'ikindi kintu mwicaranye mufatanye mu maboko
kwa kundi kurebana mu maso mufatanye moko muganira biriya bikomeza urukundo biriya bikomeza urukundo kubera ko kwa kundi mwegerana mu byukuri ni imibiri iri kwegerana imibiri idahuye no umugore n'umugabo ari kwegerana biriya nabyo bikomeza urukundo kuburyo mugera igihe cyo kujya kuryama umwe yiyumva mu ndi n'undi yiyumva mu ndi noneho mwagira aho ngaho nyine igihe none cyagiye cyo kujya kuryama mukagerageza noneho muri iki gihe hari ikintu cya nkunda kukibandaho cyane ikintu cya telefone gishobora kuba hari cyo gishobora kuba cyakwica mu rugo ariko ikintu cya telefone ukagishyira ku ruhande ikintu cya telefone ukagishyira ku ruhande mugashyira amatelefone ku ruhande niba mugiye kujya kuryama no kuryama amatelefone mugomba kuyashyira ku ruhande kugira ngo muhuze mwese ya icyo nacyo ni ikintu gikomeye cyane mu rugo ugomba gukora gufashanya muri byose gufasha muri byose nakivuzeho ubwo noneho kubahana hagati yanyu no kuvuga ko umugore akubaha umugabo umugabo nawe akubaha umugore noneho n'ikindi kintu none kumvikana muri byose niba ikindi kintu gikunda kudurumbanya ikintu cyitwa urukundo ikintu cyerekeye amafaranga iyo umwe afashe amafaranga ati ngenda ashaka gukoresha amafaranga yange ndo ndagafata amafaranga ndashaka gukoresha amafaranga ya naya ibyo bintu byica urukundo kubera ko haba habaye kutumvikana none habaho kutumvikana nabwo urukundo ntago riribuze kubera ko ntago mwize mwumvikana nta nubwo munizerana so buri wese agomba kwigira urutwe n'undi akagira utwe ubwo ngubwo urukundo ruba rwagize gute rwavuyemo ariko mu gihe mwumvikana nk'umugabo wawe ukamubwira ati sheri ngiye gukoresha amafaranga iki n'iki ngiye kujya mu isoko ngiye guhaha akabimenya ko ugiye guhaha mu by'ukuri nugira n'ugura ibintu by'amafaranga amadolari angahe cyangwa amadolari angahe azaba abizi ko wagiye mu isoko guhaha nawe mugabo nujya mu isoko cyangwa ugiye kugura ikindi kintu hamagara nubwo mutaba muri kumwe na madamu wawe muhamagare ku telefone umubwire ati madamu ngiye kujya guhaha n'ibiki byose so madamu nabona amafaranga yavuye kuri konti aravuga ati umugabo wanjye yambwiye ko yagiye guhaha ibyo bintu nabyo bikomeza urukundo kubera ko mwamwagize mwamaze kubikanamo ikintu cyo kwizerana ubwo haba hatangiye kwizerana iyo mwizera muri ibyo ngibyo nta n'ikindi kintu gishobora kuba cyagira uwo amafaranga nicyo kintu gikunda gusenya urugo cyane ubwo rero icyo kintu nacyo ukaba wagikomeraho cyane niba ushaka gukundana n'umugabo wawe cyangwa n'umugore wawe ikintu nacyo gikomeza urukundo hagati y'abashakanye tuvuge nk'igihe mugiye kuryama murafatana mu biganza mugasengana mugasenga Imana hamwe mwarangiza undi yajya kuryama agasezera undi akavuga ati ijoro ryiza mugore wanjye ijoro ryiza mugabo wanjye mukaryama mu gihe mwarangije gusenga imitima yanyu nayo biri hamwe urukundo rwanyu ruguma ruri hamwe narwo ya ku buryo umwana satani nawo ntagashobora kubona aho yinjirira hanyuma n'ikindi kintu guhana impano hagati yanyu ni ikintu gikomeye cyane ni ikintu gifite akamaro cyane gikomeye mu rugo rwanyu tuvuge madamu wawe yagize isabukuru urashobora kuba wamuhereza kado biterwa n'ibyo uzi ko akunda abantu batukunda ibintu bitandukanye arashobora kuba akunda indabyo kuba wamushakira indabyo kuko niyo nawe wamuterese urabizi neza ibyo akunda ubundi nicyo kintu cya mbere ugomba kumenya icyo umuntu mubana mu nzu akunda umugabo wawe icyo akunda cyangwa umugore wawe icyo akunda cyangwa umugabo wawe nawe yagize aniversaire yagize isabukuru ukaba wamushakira kado abadamu bo ndabizi ko dukunda kubijya abadamu ndabazi ebana ntacyo tudakora abagabo bacu iyo bagize aniversaire wagira ngo ni iyacu tuba twabifashe nk'ibyacu abagabo nibo bikunda kugora ariko namwe muzajye mubigerageza ibyo bintu nabyo bikomeza urukundo hagati yanyu hagati y'umugore wawe n'umugabo wawe bikomeza urukundo guhana impano nubwo wagenda hanze ukamuzanira bombo yagushimira nubwo wagira gute nubwo wazana akantu gatoya ukamutungura
rimukaza nko mu rugo wamuguriye akantu wagiye wenda nko muri store umugurira umwenda w'imbere uragiye n'iki byose wenda umuguriye kandi kantu ubonye ku ntuze nubwo utafite amafaranga ahagije ko mugura kandi kantu gasanzwe gatoya ariko nubwo wamugurira kashokora ariko kavuye kuri wowe nako aragashima cyane icyo kintu nacyo ni cyiza cyane guhana impano hagati yanyu gutungurana umugabo wawe akavamo ku kazi akavukaze kare akaza akagutungura yarangiza yagera mu rugo yabageze mu rugo mbere yawe akajya mu gikoni agateka akagira gute akagira utuntu agomba gukora mu nzu agasanga mu nzu isuku ryakozwe n'iki byose akakikena akakigukorera ibyo nabyo ni byiza cyane birafasha cyangwa umugabo wawe niba ari ku kazi nawe uri butahe mbere ugataha mbere warangizwa mutekera bya birya kunda cyangwa kakana kunda akaba ibyo bintu ukora umugore wawe nabaza umugabo wawe nabaza byishimira cyane gutungurana nabyo ni byiza cyane nabyo bituma urukundo rukomera cyangwa tuvuge wenda nko kuri anniversaire ukamutungura ukamukorera akantu yakwishima cyane nko kusabukuru ye ukamukorera ikintu kuri watumira nk'abantu ejo wundi nakoreye ikintu umugabo naramutunguye ku isabukuru ye ntumira abantu mu rugo baraza ariko atabizi araza yaramanutse asanga abantu buzi hano muri salo yarishimye cyane nukuva ko ni ikintu gishimishe cyane ikintu nacyo gikomeza urukundo nkuko nawe yantunguye kuri anniversaire yanjye ukwezi gushize nanjye narabikunze cyane n'ubushe bishimishe cyane byongere na none rwa rukundo dufite nubwo dusanzwe turufite noneho byariyongereye so gutyo gutyo niko umuntu agenda gute akomeza urukundo agwagura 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 ugasanga noneho mwabaye umwe neza neza burundu urukundo rero gakomera gutyo nuko nguko nukuvuga ko noneho guhana umwanya nkuko nkunda kubivuga njyewe cyangwa umugabo wanjye akampa umwanya niba mvuze ati ndagukeneye ko tuganira umugabo akabyumva akabyubahiriza akavuga ati kino gihe turicara tuganire nta kibazo cyangwa umugore niba umugabo amubwiye ati ndakeneye ko hari ikintu tugomba kuganiraho umugore akamubwiye ati iki gihe nta kibazo turashobora kuza kukiganiraho ikindi kintu nanone nk'igihe mutari kumwe kwandikira utumesaje tw'urukundo nubwo waba utazi kwandika wakohereza n'agatima ukamwereka agatima k'umukunda ukamwereka mu gihe uzi kwandika nta kibazo ukamwandikira ukabwira ati ndagukunda ndagukumbuye hagati yanyu ntabwo ari ukuvuga ngo umugabo niwe ugomba kubikora ibyo bintu umugore ntagomba kubikora mwese mugomba kubikora kugira ngo urukundo rukomere mwese mugomba kugira umwanya mufata muri urwo rukundo ni ukuvuga ko umugabo akagira gutya wenda akakwandikira kukubwira ati amakuru sheri umeze ute cyangwa yajya muri pose niba ari ku kazi yajya muri pose akaba yakuvuga ati yagiye mu karuhuko akavuga ati reka mpamagare madamu wanjye mukajya ku telefone mukaganira mugaseka mukagira gute mukaganira utuntu twinshi cyane tw'urukundo mu biganiro byanyu muzajye mugiramo ibintu by'urukundo byinshi cyane kubera ko biguma bikomeza rwa rukundo rwanyu niho nimugira gutya umwe agatelefone undi ari kumutuka agatelefone undi ari kumutuka cyangwa ari kumubwira nabi wakoze iki wagize gute niki byose so mu by'ukuri azanagera ari mu rugo atanagushaka niki byose avuga ati simbizi nyine nta nubwo nshaka no kwicara no kuri table nawe ngo dusangire cyangwa nta nubwo nshaka kwicara nawe muri salo ngo dusangire so ubwo rero hagati yanyu amagambo mubwirana agomba kuba mu rukundo rwinshi cyane kubwira umugabo wawe ko asa neza ukamureba mu maso ukamubwira ko ntasa neza ruta abandi bagabo bose nta n'undi asa nawe ukareba umugore wawe ukamubwira ati madamu rwose uri igitego usa neza cyane nta n'undi mugore usa nawe nabyo birashimisha ukumva ko undi agukunda mufitanye urukundo hagati aho ngaho ibyo bintu nabyo birafasha cyane gusengerana twabivuze cyane ubwo ni ikintu nacyo gikomeye cyane muri mariage noneho mu gihe mwicaranye mutari kumwe n'abana muri muri chambre cyangwa muri n'ahandi hantu muri salo mwicaye muri salo mu gihe abana bamaze kuryama gusomana nabyo bituma muguma muhuza urukundo rwanyu rugumana hamwe kwa kundi mu gusomana umwe yumva mu ndi n'undi nawe akiyumva mu ndi bya gusomana nabyo birafasha cyane
mu rukundo ya kugira undi ko ntacyo ushobora kuba wakora utamubwiye ngo kumubwira ati nukuri ndagukunda ntabwo ushobora gukora iki n'iki nakubwiye iki cyose icyo nzajya ngora cyose nzajya nkubwira ibyo nabyo birafasha kubera ko umaze kumubwira ko umwizeye uzajya umubwira buri kintu cyose cyose icyo zamukeneye cyose uzakimubwira ya nibaza ko muri ibyo byose ugiye ugerageza kubikora ibyo bintu byakomeza urukundo rwanyu byakomeza urukundo rwanyu ibyo bintu turabikora ibyo byose mbabwiye byose turabikora mu rugo rwacu kandi urugo rwacu rumeze neza dufite urukundo rudasanzwe hari igihe rimwe na rimwe tujye twibaza tukavuga ati se ntago nta na rimwe pe nta na rimwe urukundo rwacu rujya rujya hasi kuretse ko rimwe na rimwe mu rugo ntazibana zitakomana amahembe umwaka agera gutya agakosa tugasabana imbabazi bikabirarangiye burya iyo ukunda umuntu niyo yakosa akaza akakwegera akagusaba imbabazi biroroshye cyane guhita umubabarira uramunareba gutya gusa mu maso byonyine ukavuga ati ndagukunda ukamubabarira bigata binagenda ntibizongere no kugaruka mu mutwe wawe ya so ibyo nabyo ni urukundo iyo ukunda umuntu uramubabarira iyo ukunda umuntu niyakosheje ntabwo ubona ko ari ikosa ubona ko byamucitse ntabwo ubona ko ari ikosa burya ikintu kiriho abantu barambwira ngo hariho ngo abantu basigaye bicana mu rugo agashobora kuba ya undi nawe yashakira umuti undi note muti hari ni ibintu byo kuroga ni ibintu by'inzaratsi hari ni ibintu nibyo ngibyo ngo kugira umugabo gukunde kugira ngo ugumane n'umugore wawe ibintu nibyo ngibyo ibyo bintu rwose ni umwanda mubi cyane mwa mwinjiza mu rugo rwanyu urye ni n'umuvumo mujya muhaye umuryango wanyu nababwiye ati gusenga nicyo kintu cya mbere icyo gikomeza urukundo ntazagira umuntu umwe akubeshya ngo hariho imiti batanga kugira umugabo gukunde cyangwa umugore ngo agukunde ntabwo ibyo ngibyo bishoboka ugomba gusenga ubundi ukagerageza gukora n'ibyo ngibyo bindi twavuzeho byose ibyo bindi nabyo bizagufasha ya ni ukuvuga ko rero n'ibyo ngibyo nagira ngo mbaganirize no munsi nugira ikibazo ndahari kuri social media zanjye banyita Chantal Hakiza kuri Hakiza TV kuri Facebook niyo page yanjye noneho kuri Instagram nitwa Chantal Hakiza wagenda naho ukankurikira waba ufite ikibazo ukanyandikira nta kibazo nsubiza message nubwo iyo message hari igihe zimbana nyinshi nkaba natwaye nk'iminsi ibiri cyangwa iminsi itatu ntaragusubiza ariko ndasubiza niba ufite ikibazo abantu mujya munyandikira kuri social media zanjye rimwe na rimwe simbasubize cyangwa nkagira gute ni kubera ko nta kibazo muba mwambajije ahubwo hari wenda hari ibindi muba mwatandukiriye kumbaza nkumva ntago mpambutse kugira ngo hari icyo nshobora kuba nabivugaho ubwo rero ndabakunda mwese Imana ikomeze kuba mpera umugisha muzagira umwaka mushya muhire muzatangira umwaka w'2021 neza mborire ubwo nari mvuze 2024 rero tugiye kuvamo ya Imana izakomeze kubarinda ubwo turi kumwe murabizi ko ndi hano ku bwanyu ikibazo waba ufite cyose ndahari wanyandikira twavugana wanyandikira kuri social media zanjye aho ngaho kuri Facebook Chantal Hakiza TV niyo page yanjye uragenda ukayilikinga wamara kuyilikinga ukaba wanyohereza message igahita ingeraho noneho nkaba mfite na Instagram ni Chantal Hakiza naho wagenda ukankurikira warangiza ukanyandikira message nta kibazo message ndayibona ubwo hagati aho ngaho rero turi kumwe nizere ko ngerageje gusubiza ibibazo byinshi abantu bari bambajije ku bintu byerekeranye n'urukundo hagati y'abashakanye kugira ngo urukundo rukomere hagati y'abashakanye ubwo rero Imana ikomeze kubandindira yari Chantal Hakiza bye.